Abakunzi ba channel Inama Nziza ku Buzima, twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho ibintu bitandukanye byagufasha mu buzima, ukirinda indwara ndetse ukanabaho neza. Wibuke gukanda subscribe kuri iyi YouTube channel ndetse ukande n'inzogera iri ku ruhande, ujye ubona amakuru tuba twabateguriye tukiyashyiraho. Sobanukirwa byinshi utari uzi ku ndwara yo kunyara ku buriri. Kunyara ku buriri ni ibintu bikunda kubaho cyane ku bana bato, ahanini bitewe n'uko uruhago rwabo ruba rutarakura neza ngo rubashe kubika inkari nyinshi. Byibuze kugera ku myaka 3 usanga abana benshi barahagaritse kunyara ku buriri, bake cyane nibo bashobora kubireka bageze ku myaka 5. Indwara yo kunyara ku buriri itangira kuba ikibazo igihe umwana arengeje imyaka hagati y'6 n'7. Iyo tugiye kuvugaho rero ni abantu bakuru banyara ku buriri, ni ukuvuga ngo guhera ku myaka 7 kuzamura. Ikibazo cyo kunyara ku buriri, uretse kubangamira benshi no gutera ipfunwe, gishobora no kwerekana ikindi kibazo gikomeye ufite mu mubiri. Niba rero uri umuntu mukuru cyangwa uzi umuntu mukuru ukinyara ku buriri, ni ngombwa kumukangurira kugana kwa muganga akamenya ikibazo afite. Mwabiteguriwe kandi mugiye kubigezwaho na Jean Ndeni. Dore zimwe mu mpamvu zishobora gutera umuntu ukuze kunyara ku buriri. Akoko cyangwa se ibyo bita genetics. Niba unyara ku buriri, ni ngombwa kubanza kureba ko mu muryango wawe wa hafi ntawe waba unyara ku buriri. Kuba ufite uruhago ruto, ibi bituma rutabasha kubika inkari nyinshi. Ubwandu bw'umuyoboro w'inkari, kuba waba urwaye diyabete, kuba urwaye indwara z'impyiko, kwiyongera kw'imvubura za prostate, izo bita prostate gland, kanseri ya prostate, kanseri y'uruhago, kuba byaba biterwa n'imiti ufata itandukanye, stress, kudatuza, ubwoba cyangwa ikindi kibazo mu mitekerereze. Indi mpamvu ni uko ushobora kuba ufite ikibazo mu mikorere y'ubwonko ndetse no kuba imisemburo yitwa antidiuretic hormone itari ku rugero rukwiye. Wamenya gute igitera kunyara ku buriri? Kumenya impamvu itera kunyara ku buriri bishobora kugorana, ahanini bitewe n'uko bishobora guterwa n'impamvu nyinshi mu zo twavuze haruguru. Niyo mpamvu ibizamini bikurikira byo kwa muganga bishobora kugufasha kumenya igishobora kugutera kunyara ku buriri. Kwisuzumisha kwa muganga, ibizamini by'inkari, ibizamini by'imikorere y'urwungano rw'imyakura, gupima impyiko cyangwa se uruhago. Ibizamini byose iyo bamaze kubipima bashobora kukubwira impamvu unyara ku buriri uri mukuru. Dore rero inama zigirwa umuntu unyara ku buriri. Mbere yo kuryama banza ujye kunyara. Ni ngombwa kugabanya ibyo unywa cyane cyane mbere yo kuryama. Niba ufata ibirimo caffeine cyangwa se inzoga, ugomba kubigabanya. Koresha alarm cyangwa se ikigukangura cyangwa se ikindi cyose cyakubyutsa nijoro ukajya kunyara, ndetse ushobora no gushyira ku buriri amashashi arinda matora gutoha. Niba ufite iki kibazo, wikihererana, gana kwa muganga bazagufasha kandi gikemuke. Tubashimiye umwanya wanyu, inama ku buzima ni akagaruka. Wibuke gukanda subscribe ndetse unakande kuri iyo nzogera iri iruhande, yewe unaduhe comment kugira ngo tumenye ibyo tuzaganiraho ubutaha.